Hanyuma ibindi ukurikirane ubabwirize, niyanga kuyishyura, niyanga kugufasha ko ubwumvikane bw'ibyo yatakaje, turahita tumuha igihano cyo kumugira umusazi, noneho uko hano inzoka ayifatwa n'ibindi. Umunsi wose yiriwe ahangaha. Ariko nyine inzoka yo yari inamuriho tu, natwe twagize ubwoba, twashatse kwirukanka cyane fresh. Yego, ikibazo rero ubu ngubu ko bari buze kuvuga, abantu wenda badukurikiye bati: "Uyu nguyu uri kuyimukorera gutya, yihindagura gutya, nawe abifitemo uruhare." Wowe ufitemo uruhare bino bintu? Okay, njye nta ruhare mbifitemo kuko aba ari akazi kacu nyine. Umeze fresh. Igihe nitwa Junior, umusore wanjye utajya imigozi muhambira. Ikindi kuba kumushwi si muhweza gaca. Merry Christmas to you, umwaka mushya muhire kuri mwese, ndetse na Noheli nziza. Ndabizi ko yabaryoheye cyane. Rero tumeze fresh twese hano kuri Five Guys TV. Reka dushimire abantu ni ukuvuga ngo ibintu twari twiyemeje byo kurangiza uyu mwaka dufite 100,000 subscribers cyangwa se abadukurikira, ibintu twabigezeho, biri no kurenga. Ubu ngubu murabona ko ibintu bimeze fresh cyane. Reka mbashimire, ngiye no kubahereza video ibashimira cyane nateguye, ariko uyu munsi inkuru abantu bampaye ndavuze ngo ntago nayirarana ntayibagejejeho. Mumeze mute? Mumeze mute aho muri hirya no hino ku isi? Umuntu turi mu ideni rya subscribe, yikandeho ukabyarawe n'ubundi, ikandeho, ikandeho tuvemo ideni, nibyo byiza cyane. Rero nitwa Junior nyine, sinjya muri mpambira nkuko nari mbivuze. Turi kumwe n'umudamu hano w'umusirimu umeze fresh cyane, umudamu ufite ibibazo wamamagara avuga ati: "Junior, bino bintu ngomba kubikugezaho nkabikubwira cyane cyane cyane." Ko mubizi ko ibi modoka ni ibintu byoroheje ra? Hari akantu nambaje kubereka kwanza ikiganiro mbere yuko gitangira. Turi mu igaraje, turimo dukamera imodoka bibye umuntu. Uwo bibye ni uyu mugore wicaye hano. Simbizi niba ari umugore cyangwa ari umukobwa, ariko tugiye kubanza tumuvugishe kwanza. Muri aho, muri aho? Muraho neza. Amakuru yawe? Amakuru ntabwo ari meza. Twande kwanza, banze wibwira abantu. Nitwa Uwineza Diane. Ufite imyaka ingahe ubu ngubu? Mfite imyaka 32. Uri umugore, uri umukobwa? Ndi umumama. Uri umumama. Aha. Rero twari tumaze kwereka abantu ibibereye mu igaraje, urimo uvuga uti: "Umuntu wanjye gutya na gutya, nuko twagashyize imbere, wenda tubizanye nyuma bino." Ariko banza usobanure ubundi byakugendekeye bite? Naguze imodoka, nshaka umushoferi wo kuyihanga ajya yintwarira mverise, tuvugana ko azajya amverisa 20,000 ku munsi. Umushoferi dukorana ukwezi kwa mbere, ukwezi kwa kabiri, ukwezi kwa gatatu, tangira kugenda ndiganya, ndi kugenda ndamubura. Ngo noneho bigeze aho ukwezi kwa kane ndamubura burundu, ukwezi kwa gatanu ndamubura burundu. Amezi amaze kuba amezi 6. Mw'aya 6 ni 3 yonyine namubonyemo, andi 3 naramubuze, ntago nzi iyo yagiye. Na GPS yari iri mu modoka nayo ntago nkibasha kuyikontorora ngo nyibone, narayibuze. Uretse gato, imodoka ni iyawe wowe, ni wowe nyirayo? Imodoka ni iyanjye, ni njyewe nyirayo. Komeza, wari uvuze uti na GPS ni uko. Ubwo rero nkaba nari nje kwitabaza umuganga ngo ndebe ko yamfasha mbashe kugarura imodoka yanjye pe, kuko ndababaye, mfite agahinda. Imodoka narayibuze, amfashije yampa ubufasha imodoka yanjye nkayibona. Okay, ubwa mbere tubanza tukwihanganisha, ariko imodoka yawe wenda ni ubuhe bwoko se? Watubwira plaque n'ibiki n'ibiki kugira ngo umuntu abimenye neza fresh. Imodoka yanjye ni ubwoko bwa Picnic. Watubwira kuri plaque yayo nyuma yo ku ubundi ni ukuvuga ngo wowe ntago ari wowe wayitwaraga, wari wayihaye umuntu? Nari nayihaye umushoferi Rutamisiye Jean Claude. Naramubuze, ubu ntabwo nzi ahantu aherereye. Yaguhaga angahe wenda? Twari twavuganye ko azajya amveresa 20,000 ku munsi. None ikibazo ni ikihe rero? Naramubuze, naburanye nawe. Ukwezi kwa mbere twarakoranye neza ari kumverisa, ukwa kabiri ari kumverisa, ukwa gatatu atangira kugenda ndiganya, ngenda mubura. Amezi 4, ukwezi kwa kane. Ngenda ndamubura gutyo burundu. None amezi 6 amaze gushira, ntago ubu ngubu ntago nzi ahantu imodoka iherereye, naramubuze. So ubwo rero abantu mudukurikiye, uyu mudamu aravuga ati: "Jyewe ndi gusoza umwaka nabi, niguriye ikinyabiziga cyanjye fresh ngira ngo kijye kimpereza umusaruro, ndangije umuntu mpaye ikinyabiziga akajya agira gutya akanteka imitwe ntanyishyura." Ati: "Imodoka narayibuze." Akibara kuvuga iyo story y'imodoka, twavuze tuti nka 5 reka tuhagere tujye gukurikirana iyo nkuru. Turi kumwe n'abagabo babiri hakurya ahangaha, ntabwo mbizi ko ari abagabo ariko ni uko mbona ari igitsina gabo nyine tu. So rero nibo twari tuje kureba. Uyu mudamu niho ari avuga ati: "Mbere yo kujya mu bavuzi ba gakondo kujya kubaza bino bintu, tangazamakuru mube muhari kugira ngo ibintu bice mu mucyo." Muri aho, muri aho? Muraho neza. Amakuru yanyu? Ni amahoro rwose. Bita bande rero? Njye nitwa Mutabazi Mbangukira rwa Muhizi rwiza bwa Mukasa. Ni amazina niswe n'umusaza, dore nguyu ni musaza wanjye, nawe nguyu arahari. Ahubwo ndi kugira ngo kubera ko ariwe wampaye ubushobozi, hari nawe ibi byose, ahubwo mubwire uwo wegera inyuma gatoya, ukuremo izo nkweto, wegere inyuma gatoya. Reka tubanze dusuhuze n'umusaza ariko. Muraho, muraho muzehe? Muraho neza, muraho neza. Amakuru, amakuru? Ni meza, ni meza. Witwa nde rero? Banyita mu Cyembakembe bwiza bwa Mukasa. Ko mufite amazina agoranye? Banyita mu Cyembakembe. Twagusanze hano rero ndetse n'umuhungu wawe hano ku ruhande. Ko mucanye, muratetse? Ntabwo dutetse, ahubwo uri kubona ari umuriro w'ubutetsi. Ntabwo wari umuriro w'ubutetsi kuko nta biryo biriho. Ahubwo ugomba kubibazaho neza witonze. Ntabwo ari umuriro utava ngo tongera kuvuga ngo guteka uri hano mu gicumbi cyacu, kuko nta byo guteka birimo hano. Ibi bikoresho bihari ni ibyo gufasha abantu bafite ibibazo. Waba ufite ikibazo cy'amarozi, waba wibwe, numva ko n'uwo mumama atuganye ari kuvuga ko yibwe. Ahubwo ndumva aricyo kintu twakagombye kugeraho, tukamufasha kubona ikinyabiziga cyiwe. Umudamu ati: "Rwose munyaranje mu njyana ahantu hafatika ushobora kugira gutya." Ubwo njye ku giti cyanjye ndamutungukanye. Ni Five Guys, abantu barabizi rwose. Ntabwo turi ba Messi ariko turagerageza tukaranja umuntu iyo ubushobozi tubufite. Mada, ntiwageze aho bigomba kubera? Ndabizi neza ko bari bumfashe bigakunda, imodoka yanjye nkayibona. Ngaho tanga icyifuzo. Ubwo njyewe ubwo mbivuyemo, uretse kuba gusa mikoro iri buhagume ndetse na kamera za Five Guys. Umukobwa, uragenzwa n'iki hano mu rugo rwacu? Nshaka ko waje imodoka yanjye ikagaruka, nkabona uriya mushoferi wantwariye imodoka ikangarukira. Barayitwaye, bayitwaye hashize igihe kingana gute bayitwaye? Ni amezi 6 muzanye n'umushoferi. Mubuze. Yari umushoferi wawe biri aho ngaho, nk'uko umuntu aba afite imodokari agashaka umushoferi? Niko byari bimeze. Okay. Ni ukuvuga ngo ikintu ushaka ni ukongera gusubiza imodoka yawe, cyangwa ushaka ko n'umushoferi tumuguhanira bikagaragara twamuhaye n'igihano nk'umuntu wibye? Iyo umuntu yibye tumuha igihano, uwaroze tumuha igihano, abajura n'umuntu wagize nabi. Umuntu wese wagize nabi tumuha igihano, tukagaragaza n'ibyo bintu yibye. Twe tubigaragaza ku karubanda, ntabwo ari ibintu byo kunyura hirya cyangwa kunyura hino tukubwire ngo uzategereza ejo cyangwa ejo bundi. Ni ibintu biba bigiye guhita bikorwa ako kanya. Waba uri, waba wihishe, waba wagiye hanze y'igihugu, waba uri mu Rwanda, waba uri hehe, ahantu hose wajya ugomba kugaragaza ko hano dufite imbaraga, dufite n'inzoka uri kuzibona. Umuntu wagutwariye imodoka rwose, wazanye amafaranga yo gusuzuma ngo tumushike tumenye ahantu ari? Amafaranga ko nari nyafite kuri telefone. Ntabwo ari menshi ku buryo twe umuntu iyo yageze hano ntabwo bigombera amafaranga yo kuri telefone. Umuntu utanga amafaranga kuri telefone ni umuntu uri nko mu gihugu cya kure cyangwa umuntu udashoboye kuba yagera hano, bamwe dufasha online tukagufasha utari bugufi. Ariko wowe kuva waje ugiye gushaka, twe ntabwo dusuzumira amafaranga nk'ayo kugura iyo modoka yawe. Ugiye gushaka ubushobozi bw'20,000. Numara kububona, urakuramo izo nkweto wambaye, nurangiza ubushyire muri rino hembe iri uri kubona, urangiza urirambike hano, uvuga ati: "Babyeyi, nje kugira ngo mumfashe muri modokari yanjye." Ubwo bushobozi bw'20,000 wabuzanye, urabufite? Ndebe ko hari ayo naba nitwaje mu gikapu. Nari nyabonye. Batware bakuru, ndashaka ko mungarurira imodoka yanjye nkabasha kuyibona. Hanyuma rero ambura izo nkweto zawe. Hari ikintu wambaye nk'impeta cyangwa cy'icyuma ku kuboko? Ntacyo usibye udukomo twonyine. Hanyuma rero twe muze turashaka kugira ngo tugaragaze umuntu watwaye iriya modokari. Tugiye gutuma iriya nzoka imwe, iriya ntoya, kubera ko n'ubundi ariyo y'abajura, usibye abarozi nibo bazi iriya nini. Ndagira ngo uzane iriya mbehe. Tugiye gushikira uyu muntu, tumenye umuntu aho uyu muntu utwaye imodoka aherereye. Tugiye kugufasha muko mura, tugiye kugushikira, tugiye kugufasha. Ukoresha ihembe iyo ugiye gushikiraho, ukoresha ihembe. Mushike, bashike, bashike umusambo, turebe ko turi buze kumufata. Tugiye kohereza ya nzoka ntoya, niyo iri buze kugira ute. Urabanza uhuhemo uyu muti, uhuhemo nka gatatu, kugira ngo tubone uko tumushikira neza. Kumva? Yego. Urakoresha aka kantuza ramwirambeho bya binini no kwigisha, ariko ujye ubikurikirana neza, ntuzagira ibyo wibagirwa. Dore ndi gukura kuva mu nzira, ibyo nakwigishije byose ujye ugenda ubikora, nzabigusigira. Dore sinkireba, dore ubu ndashaje. Jugunya muri iyo mbehe iryo hembe, ubanze ubikoze muri ako gati ugiye gukoresha ushika, kugira ngo iriya nzoka yacu igende neza n'umusambo neza. Urabyumva neza? Yego, ndabyumva rwose. Yasize twa ducenceri, urahuhamo naho gatatu, huhamo, huhamo. Ibintu uravuga, ibintu uri buvuge, ubwo nawe urabizi, narabigusobanuriye. Iriya nzoka kugira rero ngo igende neza, urayihereza ko igenda iritamiye. Yego. Iritamire kugira ngo ikore urugendo rwiza. Ishira aho ngaho, ushaka watangira gushika. Shika, shika, shika. Mukobwa, urimo uranyumva neza? Ndabumva gake. Gufasha. Umusambo ry'uwo mujura amushike neza kugira ngo Bavuze ko yitwa Jean Claude nde Rutamisire. Turashaka kugira ngo iyo modoka y'abandi watwaye, aho uri hose n'aho muri n'iyo modoka, uhite ugaragarira aha ngaha, tubone n'ahantu uherereye. Turakubwira igihembo ugomba gutanga. Ugiye kugenda ahantu, dore imodoka uri kubona, ririya garaje niryo bayishyizemo, hariya uri kureba muri iriya garaje. Kaniyo, dore ngiyo. N'imodoka si iyi ngiyi, uri kuyibona? Dore ngiyi imodoka yanjye, dore ngiyi. Ubwo rero tugiye gutuma inzoka yacu, ugiye guhaguruka ugende ku igaraje. Iryo garaje turaguha umurinzi uragenda ukuyobora, aho urahita ugera ku iryo garaje urahita uhasanga umuntu uri kwigaragura wambaye inzoka. Iriya modoka ni iyawe. Umusaza naguhereze. Vuga ngo jya tambura tambura. Jya tambura tambura. Tambura. Tambura tambura tambuza ubutambuzi bugenzi bwa mukasa ugereye amahoro. Sawa, wowe ugiye kugenda, ibyo ugiye kugenderaho urabyumva neza. Aka ngaka shiro gatatu gashyira mu ishakoshi, ugiye kugenda n'umuherekeza wacu, inzoka urayisanga yamwizinzeho. Yego, murakoze. Turakubwira tuguha uri muti ugira ute mu kudufasha kugira ngo uriya mujura wacu agaragare kandi tumukoze isoni. Urabyumva neza? Murakoze. Uragenda tuvugana kuri telefone, turaguhamagara. So, abantu turi kumwe tugiye kujyana n'uyu mudamu agende. Muri make ni ukuvuga ngo iyi nkuru irangire turebye ese ni gute biri buze kugenda. Ni Junior, ni Five Guys, turahabaye. Inzoka yacu tugiye kohereza inzoka yacu, murajya kuhagera. Uranyumva neza mukobwa? Tugiye kohereza inzoka yacu, urajya kuhagera. Iyo nzoka ubwo tugiye kuyohereza, turagira ngo aribwo mubona tugiye kuyohereza. Twebwe dukoresha urushiko rw'amahembe n'inzoka, ariko nk'umujura wibye ni ako kanya tugiye kumwoherereza inzoka. Genda ugaragaze uwo mujura rwose, Cobra. Genda. Mu masaha y'ijoro nibwo ngira ngo iyi video twatangiye ari ku manywa, ariko nibwo tugeze muri ya garage uyu mudamu avuga ko imodoka ye muganga yamubwiye ko imodoka ye irimo. Mugabo batubwiraga ngo bohereje ngo umuvandimwe ngo uza ngo kubikurikirana, murabona ko ni umuntu w'umugabo rwose wambaye inzoka mu ijosi. Mu by'ukuri gukamera bino bintu ni nko kwiyahura. Wa mudamu twavugaga nguyu hano yamaze kuhagera. Mada, wabonye shoferi? Mva namubonye pe, dore shoferi n'uyu niwe wampemukiye. Yitwa Rutamisiye Jean Claude. Uyu mugabo ko ndeba afite igikoresho hariya mu ijosi giteye ubwoba, ngira ngo mwa bantu mwe mumbabarire, sindi bumuvugishe rwose. Abantu mudukurikiye mumbabarire, sindi buze kumutunga mikoro. Nawe ari uri nge waba wiyahuye. Murabona ko abantu bahuriye mu igaraje n'amasaha ya nijoro. Imodoka y'uyu mudamu muyirebe neza ngiyi hano, bari batangiye kuyihindurira plaque irapfutse, amatara bapfutse, ibintu byose birapfutse. Abantu bahuruye kugira ngo barebe iki gikorwa kiri kubera hano. Murebe iri kwitabwaho imodoka y'uyu mugore. Nyuma yo kubona imodoka yawe uri kwiyumva gute? Njye ntegereje nyine ngo avuge ambwire impamvu yabikoze. Ngiye kuba umuvugisha, jye simuvugisha, reka reka. Nta kibazo, ndavugana nawe. Yego. Ariko ambwire impamvu yampemukiye, impamvu yari yantwariye imodoka, kandi twari twagiranye amasezerano y'uko agiye kumbera umukozi, akampemukira bigeza nkaba ndinze guca muri ubu buryo kugira ngo mbashe kubona imodoka yanjye. Umuntu aratugurishije, aratubwira ngo nimwijyane w'umuganga tuza twenyine. Urabona ko mu by'ukuri ibyo turi, niyo mpamvu navuze ngo mikoro yanjye sinyegereza kuri uyu mugabo, kubera ko yambaye inzoka mu ijosi. Aravuga ati nimugende. Uyu mugore ngo aramuvugisha kuri telefone rwose. Imodoka yibereke di, imodoka dore ngiyi rwose, bari barimo baradekora bayihindura ibintu byose. Mugaragaza ubundi imodoka cyangwa ikinyabiziga bundi kirangwa na mote na plaque. Murebe neza plaque rwose, bari bamaze kuyikubitaho, bahinduye ibintu byose. Ariko ndaza gufata n'umwanya wenda mvugishe umuntu uri kuyitaho agira ibyo atubwira se byagenze bite. Murabona ko abaturage bose bahuruye hano baruzuye. Ngira ngo wahamagara wa muvandimwe, njyewe kuko ndashaka kuva hano. Ngira n'inama abantu muba mwumva mwatwara utuntu tw'abandi, mwarahagurukiwe rwose, mwarahagurukiwe. Yitabye. Hanze ariko negisiyo ntabwo ari kuri. Nari ndimo mbwira abantu nti bantu mugira gutya mukajya gufata wenda ibintu bitari ibyanyu rwose, mwokabyara mwe. Iyo ibintu nk'ibi byakubayeho, uyu mugabo murebe neza, inzoka irimo iramutemberaho uko yishakiye rwose pe, irimo iramutemberaho ngo ntabwo iri bumurekure ngo mpaka imodoka isubiye kwa nyirayo. Mwa bantu mwe mwihangane mujye murya utugabuye. Mu by'ukuri ibaze ufite umugore n'abana, ubundi ukagaragara ahantu nk'aha, inzoka yaje muri buno buryo ariyo ikwifitiye ku giti cyayo, wakumva umeze ute? Reka tubivuge nk'abantu, waba uri umunyarwanda, waba uri umurundi, waba uri uwahe, ariko mbwira ukuntu waba wiyumva. So rero dutange message ivuga ngo iyeranje ujye urya kagabuye. So uyu mugore yari yabitubwiye kare ku manywa y'ihangu, kuko ahantu turi tuhageze bitinze, haciyemo igihe kitari gitoya, kuko byamaze kuba nijoro. Urumva twakoze urugendo rurerure, imodoka y'uyu mudamu iri kwitabwaho, muri kubireba. Turashaka kugira ngo tumenye ibintu biraza gukemuka gute, biragenda bite muri makeya. Allo? Muga ko nahageze none ko wa mugabo namubonye. Wa mugabo wamubonye? Iyi namubonye. Ngaho mutinde twa wa mutima guhaye. Yego. Hanyuma ibindi amafaranga aza kubishyura kuri telefone ye nari nakubwiye, hanyuma ibindi ukurikirane wakwibye yakwishyura yanga kugufasha ku bwumvikane bw'ibyo yatakaje. Yego. Turahita tumuha igihano cyo kumugira umusazi, noneho upfa hano inzoka ayitwa n'ibindi bintu by'ubusazi. Yego. Ngaho mutere utwo twatsi naguhaye. Sawa, urakoze. Umwanzuro murafata n'urambwe. Sawa, urakoze. Sawa. Wa mujura we, wa mujura we. Umunsi wose yiriwe ahangaha, ariko nyine inzoka yo yari inamuriho tu, natwe twagize ubwoba twashatse kwirukanka cyane fresh. Yego. Ikibazo rero ubu ngubu ko bari buze kuvuga abantu wenda badukurikiye bati uyu nguyu uri kuyimukorera gutya yihindagura gutya nawe abifitemo uruhare, wowe ufitemo uruhare bino bintu? Okay, njye nta ruhare mbifitemo kuko aba ari akazi kacu nyine. Umuntu abakora bisanzwe tu. Okay, abantu mudukurikiye hano kuri 5, icyo tugiye gukora ni ukureba ese bino bintu biraherera he. Umuvandimwe aravuga ati jye ntibindeba, bampaye ikiraka. Murabona iyi modoka niyo y'uyu mudamu, arimo avuga ati njyewe ntabwo nabura imodoka yanjye kandi hari abantu bagomba kumfasha. Abantu buzuye mu igaraje muri kubireba, babereke neza, kamera za 5 zirahari, babereke igaraje ryabaye igaraje. Umuvandimwe aravuga ati njyewe nahawe ikiraka, ntacyo bari buze kundenganyaho. Icyo tugiye gukora, turabakurikiranira iyi nkuru mpaka tumenye ngo ese imodoka irasubizwa nyirayo cyangwa se biragenda bite. Okay, ibyishimo ni byose kuri uyu mudamu, avuga ati nyuma yo kubona imodoka yanjye ngomba kubyenjoyinga. Uri kwiyumva ute rero? Umva, ndishimye cyane pe, ndishimye cyane kuba mbonye imodoka yanjye. Uyu mwaka ngiye kuwutangira neza. Ntabwo ari ibintu bisanzwe ubundi mu buzima busanzwe kwiba imodoka pe, uretse ko wenda wowe uvuga uti nari nayihaye umuntu agira gutya aranjijisha. Uri kumva umeze ute? Ndumva nishimye, mfite ibyishimo, ndi kumva ariko nta muntu nzongera kwizera, ntago bazongera kumpemukira ngo bikunde. Ugiye kujya uyitwarira? Ubu ngiye kuzajya nyitwarira. Nyuma rero yo kuvugana n'umuvandimwe, ariko uriya muvandimwe bagize gutya bakambika iriya nyamaswa, reka bari ko mbyita. Abantu wenda bamucishijemo ijisho, niba afite umuryango cyangwa afite iki, babibonye. Inama wagira wenda Abanyarwanda cyangwa se abantu bose baba bumva bafata ututari utwabo? Inama nabagira rero ni ukuzajya bakoresha ukuri, kuko ubu hari abantu baje bo kudufasha bafite ubuhanga, bazajya babatamaza ibyo bakora, ibyo baba bakoze bashaka kuduhemukira, bakabatamaza neza. Buriya ntiyasebye, buriya yasebye, yasebeye mu bantu. Mwayibaze n'undi babimukoreye kuriya, n'undi bakabikora kuriya, kiba ari igisebo. Baba bari guharabika bagenzi babo. Njyewe inama nabagira ni ukutabyongera, abantu bajye bagerageza baba bizerwa. Muri make, nta muntu ugomba kurarikira ibitari ibye, we ni ko ubyita? Nawe ntukararikire ibitari ibyawe, ahubwo kora cyane ugere ku byawe. Tumera nkaho wenda tugana ku musozi kugira ngo nivire hano, ni amasaha y'ijoro. Ubwo uriya muvandimwe wagize gutya gukorera ibi bintu, ni gute wamubwira, cyangwa wamubwira iki? Namubwira nyine akagenda agakora, agakura amaboko mu mufuka. Nimba ashaka gukora, akagura iyo modoka cyangwa agakora ibindi bintu, izindi bizinesi, ariko atagiye mu guhemuka. Mbese yari azi ko azacika uriya muganga? Ahaha. Hari abantu bo kudufasha bahari, uriya muganga arahari, yabikoze, aramutamaje, arafashwe. N'undi azajya guhemukira gutya azafatwa, n'undi gutyo. Ubundi ibisambo ntabwo byagakwiye kuba bihari. Tugere kuri muganga. Ubwo muganga uramushimira ute rero? Ndamushimira cyane, ahubwo kamuhamagare muvugishe, mushimire, mubwire ko n'imodoka nayibonye. Nta kibazo, mpita ntanga akamesaje igihe ari guhamagara. Abantu mwe wenda muba muvuga muti jyewe ndarya ntakoze, mwokabyara mwe nyine muhigahige, byarakomeye. Niyo mpamvu Junior mba ndaye imihanda, ni ukubera ko mba ngira ngo mbashe kubona ibirayi bya kibwa, niko njya numva mubivuga. Biba byiza rwose iyo wakoze ukarya utwo wakoreye, nibyo byiza cyane uko byaba bimeze kose, nubwo warya duke ariko twawe ku giti cyawe, sibyo byiza? Ntabwo aritaba. Agiye kwitaba. Ariko hari igikorwa umuntu agukorera ukaba utazakibagirwa mu buzima. Alo? Alo. Muga, imodoka yanjye nayibonye, urakoze, urakoze cyane pe. Imodoka yawe wamaze kuyibona? Imodoka namaze kuyibona, wa mugabo namufashe. Ubwo rero ukuntu bimeze, amafaranga wari waciwe, wagombaga kuba watanze imodoka yawe uyibonye, n'ayo wari watanze urayazi. Turagira ngo ayo mafaranga twewe uraza kuyaduha mu buryo bwo twavuganye. Urakoresha telefone cyangwa wowe uze kutureba ku kazi, n'ubundi byose urabyemerewe. Nta kibazo muga. Uranyumva neza? Kuko twewe, dore nibyo ndari nagusobanuriye, yuko uvuga ngo abantu ngo ujya ahandi ngo wagiye ahantu biranga, ariko tuwe hano iwacu ntibyanga. Waba uri muri Amerika, waba uri muri Kenya, waba uri muri Tanzania, waba uri muri Sudani, waba uri ahantu hose aho waba urimo. Uranyumva neza? Ndakumva. Tuwe niyo uduhamagaye, niyo waba udahari, nibura niyo uba udahari nuko wari wanze kubyizera, ariko turagufasha, tudutuma tube tudatumwe n'amahembe cyangwa n'iriya nzoka ubonye twatumye na ziriya zindi wabonaga twari tugomba kuzituma, ariko twanze gutera abantu bari aho ngaho ubwoba, dukoresha iriya imwe, kandi babonye ko ibyabo bigize gute, bitunganye. Ubwo rero ari bagenzi bawe, yaba ufite ikibazo cy'ibyibwe, ntugatinye rwose kuduhuza nawe, cyangwa umuntu wundi ufite ikibazo, yaba urubyaro, yaba iki, twe dukora, tuvura ibintu byinshi bigiye bitandukanye, byiganjemo kugaragaza abayobozi, ibintu byose. Umuntu wagize nabi turamugaragaza. Ahubwo na wa mukuru wawe wavuze rwose, nawe ufite ikibazo cyo kutabyara, nawe umuzane rwose. Nta kibazo muga, murakoze pe, nzajya ndabakurangira ntaribi. Sawa, murakoze, amafaranga nzayizanira ejo, nzahagera muga, nje no kugushimira, urakoze cyane pe. Sawa, urakoze nawe. Yego. Ukunda amafaranga gusumba gufasha abantu, nta nibyo twagusobanurira. Wa mugabo we, nubwo twavuye aho ngaho, reka nongere nsuhuze. Muri aho? Muraho neza. Muri aho nanone. Ni amahoro. Ibyo mwatwoherejemo n'uyu mu Turi kuvugana ninde? Ni Junior, uriya wari uri mu rugo, wa munyamakuru. Umunyamakuru waje hano. Yego, ibintu muba mubigenje mute buriya koko? We ni ukuvuga ngo twe dufite imbaraga. Nakubwiye ko haba umurozi, haba uwaroze, na bano usanga umuntu apfuye bitunguranye, njyewe ukampamagara ukambwira agashaka umuntu wanyangirije umwana. Muzana aho ngaho mu santere nk'uko yagaragaye, akaza yambaye inzoka, abantu bakamubonera ku Karorero. Abo ari bo bose, yaba uwaroze, yaba uwibye gutyo byagaragaye, yaba n'umuntu wakuze, n'abakobwa bano bazinze batabona abagabo, nabo rwose ndabazingura bagashaka bakabona iki urubyaro n'abagabo. Yego, so reka nshimire cyane tuba turi kumwe. Izi nimero uyu mugabo avuze urazisanga ku kiganiro Fresh, ubundi umuhamagare, baze bakugeraho ahantu uri ubafashe. Turashimiye cyane abo twari turi kumwe. Mada, urayampa ariko urampa amafaranga y'ukuntu ngorobereje hano rwose, uwo mukupe ubundi wishyure. Shimiye cyane abo tuba turi kumwe. Ni fresh cyane iyo ibintu wapanze rwose ukagira gutya ukabona biciyemo, biba ari byiza cyane. Abagabo, reka mve hano batankora mu mufuka bakansaka rwose, harimo bamwe numva barimo bankorakoraho. Ndabashimiye cyane. Mada, nizere kuri buze kumvugisha, ariko nagakoze ubu ngubu. Murakoze cyane, murakoze cyane. Birakunze. Yego. Ukeneye uyu mugabo ukoze kino gikorwa cyo kugarura iyi modoka, yakugira hirya gutyo ubereke di ikinyabiziga buriya, eh? Urahamagara kuri zino nimero nyine nari mvuze, we yivugiye haruguru, ni nimero ebyiri, ni Tigo ndetse na MTN. Ndabashimiye cyane, nitwa Junior Sinjya muri migozi mpambira. Love you so much.